ni kenshi mu buzima bwacu twiyemeza dufata umugambi wo guhinduka, wo kuba beza, wo kwirinda kugira uwo tubangamira, wo gukunda Imana kurushaho, wo kuyikorera. Twatangiye tuvuga ngo ndashaka kugukorera, ariko ni na kenshi tujya kubona tukabona uwo mugambi mwiza waducitse. Dufashe nk'urugero, urubyiruko ruri aha ngaha rwavuye kure cyane ruje muri mwiherero muri iyi forumu. Ibyo ari byo byose mu kwigomwa bakoze hari icyo bashakaga ko Imana ibakorera mu mutima wabo. Buri wese afite icyo yabwiye Imana ati muri uyu mwiherero, muri iyi forumu nzahave rwose nageze kuri iyi ntambwe. Ibyo ntawabihakana ko umugambi mwiza wari uhari, ariko mu kanya nujya gutaha cyangwa se warageze aho waje uturuka, ushobora kwibaza uti ariko ko nduzi ndi hahandi cyangwa nasubiye ibibisi, ko ndeba ntacyo byamariye. Tunabigira kenshi rero no mu gihe gikomeye cya Adventi, mu gihe cy'igisibo, tukabwira Imana ko dufashe umugambi wo kuba bashya, wo kwirinda ikibi, ndetse turanabikora muri penetensiya, tugafata umugambi wo kutazasubira guha icyaha urwaho, tukabirahirira bimeze nk'aho rwose tumeze nk'aho birangiriye aho ngaho. Ariko twasubira wanarenga intebe ya penetensiya uvuga uti hari umuntu ntazongera gutekereza nabi, ntabwo nzongera kumuvuga nabi. Wahindukira uvuye mu ntebe ya penetensiya ugasanga yicaye ari ugiye gukurikiraho, umutima ukavuga ngo kiriya nacyo kigiye kwicuza, bizakimarira iki ko adashobora kwisubiraho ko muzi. Ukumva urabivuze n'ubwo utavugishije umunwa, aho ugasanga wa mugambi wari usohokanye w'ukunda bose uhise umeneka aho ngaho imbere y'umuryango aho ugeze. Ukavuga uti ariko se bizarangira ryari? Amasomo y'uyu munsi wagira ngo yagiye kutubwira ati erega n'ubundi ntabwo ari icyaha cyawe, ntabwo ari ikosa ryawe, ni ikosa ry'umubibyi. Ubundi isi yabiba yagiye abiba neza, akaboneza agashyira ku murongo ibyo agiye kubiba, ntabitere inyoni, ntabitere amabuye, ntabitere mu mahwa. Kuki ajya kubiba ari we wateguye umurima ntabibe neza? Cyangwa se uti harya ubundi umurima ikindi wakora ni iki? Ari isomo rya mbere, kwakira imvura iguye neza ni ibyo ngibyo, iguye nabi nabyo ni ibyo. Umurima uhuriyehe n'ikibazo cy'imvura? Ko imvura ifite uyitanga, uwo murima urabazwa iki? Uwo murima wakira imbuto aho ushoboye n'aho udashoboye, kuwutera ari ubizi, ibyo bindi bimurebaho iki? Kandi ikindi no kuba hatera, hari igihe byaba biterwa n'imvura izagwa nyuma nabi n'izuba, buri wasanga za mbuto na wa murima bivuga biti njye ntaho nkuriye n'ikibazo. No mu buzima bwacu twabivuga kenshi, tuvuze ariko jyewe ko Nyagasani avuga ngo mpinduke, aho se wangize gutya bikananira, ubundi se yampa kuvukira mu muryango w'abakristu bemera, nkakura ndezwe neza mu mashuri meza y'abakristu, singire abanyobya, simba meze neza, simba nanjye nemera, simba nanjye nkunda Imana nk'abandi. Iyo aza kumpa ibyo namusabye, nagombaga kuba naragiye kwiba, simba narabayeho mu byinshi yampaye. Yaza kundinda mu buryo bwose, ese amakosa naguyemo si we wayateye anshyira imbere abanshuka, abangusha? Ibyo bishuko byose, ibyo bigeragezo ni igihe wabyiteye. Kuba kwisobanura ukavuga uti byose ni ikosa rye, aba yarabikoze neza, yarabitunganyije, ni Imana, nta cyaha kikumunanira, ariko ndabona ameze nk'aho ari we wanshyize imbere ibingusha. Amasomo twumvise icyo kibazo aragisubiza, cyane cyane aho Yezu Kristu asobanura uriya mugani. Iyo gusobanura ntabwo avuga ngo abapfutse amatwi, abapfutse amaso,
abanangiye imitima ngo ntacyo bitwaye, nubwo bwose akomeza akavuga ati arawumva ko asa naho avuze ati imbuto n'ubundi si izabo, si bo bazitera, kandi niyo zeze n'ababikora neza ntabwo ari bo babyiha, kuko wumva nta handi 60, 30% ntabwo zingana, kandi yaramaze kuvuga ko abo ngabo ari abakiriye ijambo ry'Imana neza mu butaka bwiza. Ntabwo bose bera kimwe, ntabwo bera 60 bose, ntabwo bera 100 bose, ntabwo bera 30 bose. Bivuga ko nawe arabyemera yuko hari ibidaterwa natwe, hari aho burya twajya twirinda guca imanza iyo tubonye umuntu atareze imbuto nk'izo tweze, cyangwa se iyo twibonye tutera imbuto nk'iz'abandi. Ugahora ugiye wicira urubanza utari kugiye ku kintu ameze nka runaka, ese ugiye ku ntameze neza nk'uko runaka ameze neza. Ibyo ngibyo yabisobanuye avuga ati humura, nubwo wera 30 zirahagije kuri wowe, nubwo wera 60 ntacyo bitwaye, niyo 100 nabyo ni byiza. Kuri we iwe wenyine niwe uzi ibanga ryihishe aho ngaho, niwe wenyine ubizi. Burya niwe uzi umutima w'umuntu. Tujye duca urubanza twitonze, kuko ntabwo tuzi neza icyo Imana irimo gukora mu mutima wa mugenzi wacu, ndetse n'umutima wacu wagiye kutwihisha tukagezaho nawe twiciye urubanza. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo niyo umutima wawe uciye urubanza, ubyibuka yuko Imana iruta uwo mutima wawe. Bivuga ko hari ahantu mu buzima bwacu bigera bikamera nk'uyu mugani, bikamera nk'iryo somo rya mbere n'irya kabiri, ukabona hari aho tugomba guharira Imana. Isomo rya kabiri ryatubwiraga ngo igihe kizagera, ariko ntikiragera, turacyarwana, ariko igihe kizagera. Ntabwo rero turi muri icyo gihe kizagera, turi mu gihe cy'uyu munsi. Iyo tubonye runaka byamuyobeye, ntitukajye ngo tuvuge ngo ntureba uriya yafunze umutima, yafunze amaso, yafunze n'amatwi, niyo mpamvu ari ikirumbo. Oya, niyo mpamvu azajya no mu muriro akawota cyangwa se ukamutwika. Ibyo nabyo tujye tubyitondera, cyane cyane ko Yesu aduha n'urugero cya gihe habambye ku musaraba hari igisambo, cyari igisambo. Ntabwo kibihakana, nacyo kirabyiyemerera mugenzi wacyo ko rwose bavuze twari ibisambo, turi ibisambo, ibyo tuzira n'ibyo, uyu wararengana, ariko twebwe twagize nabi. Iyo bavuze gutyo rero koko bagize nabi, ntiwamenya n'ibyo bakoze ibyo ari byo, ariko barabizi, baranabyemera. Gusa icyo ushaka kuvuga aho ngaho ni iki? Yesu ibyo ari gukora muri icyo gisambo mu mutima wacyo, n'icyo gisambo kiri kuganira na Yesu. Benshi ntabwo babyumva, bari hasi. Uwari hasi areba yavuga ati cya gisambo cyabonye icyo cyari kigenewe, ibyacyo byakirangiranye, kigiye kujya aho cyagenewe, ariko cyo kizi neza ko hari ikirimo kuba. Bwa busambo bwacyo bwose ntabwo buruta ububasha bw'impuhwe z'Imana n'umusaraba wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo bwe ntabwo atangirwa n'ibyo byabaye. Kubera iki? Kuko we azi kureba n'ibyagize igisambo cya gisambo. Wazi kubibona? Njye ntabwo nabibona. Nakubona ukoze ikosa nkabona ko ari ikosa, nabona ukoze ikibi nkabona ko ari ikibi. Ibyo ni ngombwa. Ikibi ni ikibi, ikosa ni ikosa. Ariko igitera umuntu gukora ikosa no gukora ikibi, njye ntabwo nkizi, nawe ntabwo ukizi. Ni uko birangira, njye ntabwo mbizi, nawe ntabwo ubizi. Igitera umuntu kuba mwiza, kwera imbuto, ntabwo byose ari uko aruta abandi. Byanze bikunze si uko akora neza kurusha abandi, byanze bikunze si uko yitanga ndetse anavunika kurusha abandi. Ni ngombwa kwitanga, ni ngombwa kwihata, ni ngombwa kwemera imvune, ariko ntabwo ubwiza bwacu no kuzaba abatagatifu Imana yaduhamagariye ntabwo biterwa n'uko twebwe twifitemo ububasha bwo kwigira abatagatifu. Ntabwo ari cyo kibitera. Bishobora no guterwa n'undi tutazi uri hafi yacu. Muri iyi minsi abakurikirana amateka y'umuntu w'umunyarwanda
ugenda yegerezwa igihe tuza gukora ubutagatifu, bazi uburyo uwo munyarwanda witwa Rugamba Cyprien yanyuze mu nzira imeze nk'inzitane. Rugamba aho ari mu ijuru ntabwo yaza ngo avuge ngo njye nikuye mu nzitane none dore ndi mutagatifu nimumpa amashyi. Oya, aravuga ati jyewe yabaki simba narageze naho nongera kwibuka Imana. Yize seminari ntoya n'inkuru yaciyemo, ariko ageze aho ngaho iby'Imana bishyira ku ruhande, arabyihorera, arananirwa, isengesho riramubihira, atangira gukurikirana iby'isi uko bisa byose, ari ubukungu, ari amaraha, byose akumva nta na kimwe cyamuca ku ruhande. Ariko ageze aho haza kuba ko uwo bari barashakanye na Froza we iyo Mana yayikomeyeho, ariko ayikomeraho anagamije ko uw'Imana yamuhaye nawe azayigarukira. Ugiye kureba Rugamba witonze wasanga yuko yahawe impano ikomeye imufasha Imana yamuhaye kubana nawe, bigahinduka ko inamunyuraho kugira ngo imugarure ku murongo nyawo. Urwo ni urugero rworoshye. Nkavuga nti Rugamba yahagarara akavuga ati nubwo butagatifu nkesha abandi, ariko byose burya bibirimo. Naho yahereye bamuha umurongo w'ubukristo muri iyo seminari ntibyatakaye. Ni rya jambo ry'Imana twavugaga ko rimanuka ntirigende ritagize icyo rikora, kuko niyo ritagikoze ako kanya riba rikiri mu mutima wa muntu. Burya ababyeyi ntimugatinye kubwira abana ijambo ry'Imana cyangwa se n'ingero nziza ngo muzibahe, nabakosore mubabwira ibyiza. Hari igihe batazabyumva bageze mu myaka iruhije, ariko hari igihe bazabyibuka bakisubiraho. Kandi nanjye nawe ntitugatinye kumva ijambo ry'Imana no kumva inama nziza. Hari igihe uyu munsi waba uremereye bikananira kurikurikiza, ariko igihe kizagera rizagaruke rimpa ubuzima. Ndavuga nti Rugamba ubukristo yari yaratojwe kera, yari yarataye, ubwo bukristo bwo ntabwo bwamutaye, ntabwo Imana yo yamutaye. Igihe cyarageze bwa bukristo burabyuka, ariko Imana none ikanyura ku bandi bantu, ikanyura ku muntu umuri hafi umukunda, uwo muntu akamuyobora, akaba ari umugeza noneho hahandi Imana yamushakaga. Nanjye mvuga nti ntabwo twakwirata ngo tugize icyo tugeraho. Hari benshi Imana yavuga iti, hari benshi, uriya niwe wakugize, ndaciyeho ngo akugeze aho wageze. Kandi koko ni benshi. Ubukristo dufite uyu munsi twicaye muri iyi kiliziya tubukesha ababyeyi, cyangwa se tubikesha inshuti, tubikesha abaturanyi, abakateshisi batwigishije, tubikesha abasaserdoti, tubikesha abantu benshi. Kandi natwe hari abadukesha kuba barahuye n'Imana. Aho rero bikagabanya ubwirasi. Ntabwo twera imbuto ku bwacu, ariko nanone ntibikureho cya kintu nakwita ko dufitemo uruhare rwacu rurahari, igihe cyose rurahari. Nibyo Yesu yashatse gusobanura ati hari abapfuka amatwi, hari abafunga amaso, hari abanangira umutima. Ntabwo ari abandi, ibyo byose bimbaho, nawe bikubaho. Ntabwo wa wundi wera imbuto nyinshi cyangwa nkeya rundi, byose wasanga bikubiye mu mutima wanjye. Rimwe ijambo ry'Imana riraza nkaryumva bitewe n'ibigeragezo ndimo, ubukene, ibibazo, aho numva nta mutekano ufite mu mutima, n'ijambo ry'Imana ryakoraho ntiribone uko ryinjira. Uyu munsi bimbayeho, ejo habayeho umunsi w'ibyishimo, merewe neza, ijambo ry'Imana riraje, ndaryumvise, ndaryubashye, ndarikurikiza. Muri iyi kiliziya turimo, niba hari umuntu ufite waraye asinziriye nabi, cyangwa se akaba arwaye mu nda, cyangwa arwaye iryinyo, ibyo ndi kuvuga byose arimo kubona umuntu uri imbere umeze nk'aho arimo gushushanya, akumva ikijwi kirimo kukomongana, ariko iryinyo ntabwo rimukundira. Ijoro waraye, niba utanasinziriye kubera yenda uwo mubana waraye agutuka, cyangwa se wanakugiriye nabi,
ibyo byose birimo kugaruka mu mutwe wawe kugira ngo uze ibyo uri kuvuga aha ngaha biraruhije, ariko noneho byumve kuko ndabikubwiye kanguka. Ntugire ngo ibyo bibazo ufite Imana ntibizi, irabizi. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo hari aho ibigeragezo, hari aho na sekibi, hari aho imihihibikano, ibyo byose arabizi ko bibaho, arabizi ko bitwiba ubwo butunzi buruta ubundi, arabizi ko bidutwara igihe kinini, arabizi ko bitubabaza, ariko ntawe urimo kuvuga ngo ntacyo bitwaye bijye bigutwara ndetse wiyumve ko ntacyo bitwaye. Oya, aravuga ati oya, bituma utera imbuto, bimpe nabyo. Aho sekibi irimo kugushuka urahazi, aho ugenda ikurura nawe uyemerera urahazi. Ikibazo kiri hehe? Wowe ntabwo uzatsinda sekibi ku bwawe, ntabwo wayishobora. Iyo tugiye mu isengesho tukabona abasengera abarwayi birukanye roho mbi, ntabwo ari umuntu, ntabwo ari ikiganza cy'umuntu n'ijambo byirukana roho mbi, ntabwo ari ibyo. Ahubwo nkibivuga reka mbaho ubuhamya. Nigeze kuza hano nk'abapadiri, noneho mfasha abapadiri bari bari aha ngaha n'aba muri Komisiyo Emmanuel mu mwiherero. Harimo umuntu rero urwaye, noneho tujya gukora ishengerera, aba arasimbuka, umukozeho wese agataraka. Tumusanga aho yagiye turi babiri. Nibwo bwa mbere nari ngiye kubona uko dusengera umurwayi nk'uwo nguwo ufite imbaraga zitarize, ariko ndibuka yuko uko twashaka kumufata no kumushyira kuri gahunda ku bwacu n'imbaraga z'umubiri byatunaniraga. Noneho wa muvandimwe atangira isengesho rya ndakura muri Samariya, wa muntu aratuza, tutamukozeho aratuza, aricara, ahubwo aradufasha. Hashize yenda nk'umunota umwe tuvuga muri Samariya, aradufasha nawe arayivuga, avuga iryo sengesho turimo kuvuga. Nanjye kuvuga rero nti n'abo bakiza abarwayi niko tubivuga, ariko nta muntu ukiza undi, n'umuganga akoresha imiti. Mu isengesho rero ntabwo wakwirukana roho mbi ngo igende. Bino bivugira ku barwayi roho mbi zimwe zasabitse abantu. Ugiye noneho kuri hahandi izanye igishuko kiremereye, ntabwo Imana yakubwiye ngo wowe irukana roho mbi, irukana icyo gishuko ugitsinde ku mbaraga zawe. None se Yesu yaje kugira gute? Uyu musaraba iyo tuvuga tuba tuvuga iki? Ko yadutsindiye. Hari aho tutishoborera. Izo roho mbi rero, ibyo bishuko birahari. Ikibazo gihari ni ikihe? Ni uko ntamenya gutabaza wa wundi urusha sekibi ububasha. Kuvuga ngo oya, hari ibishuko byinshi, ibintu bimeze nabi. Oya, sekibi iradushuka nibyo, ariko ntabwo irusha ububasha Nyagasani wadupfiriye ku musaraba. Iranatinya imbere ya Bikira Mariya wamubyaye, iranatinya imbere y'abatagatifu twiyambaza, iratinya cyane imbere y'uruhanga rw'Imana Data, imbere y'Roho Mutagatifu, iratinya imbere y'abamarayika. Rero abadukikije barusha imbaraga nyinshi. Icyo ngicyo cyaba kije kudusenya. Ikibazo cyacu ni aho ngaho kiba kiri ko dushaka kwirwanira twenyine. Kubera iki? Tuba tugira ngo nidutsinda tuzanabyigerekeho ko turi abatsinzi, turusha byose ububasha. Iyo twigije y'Imana mu rugamba turimo, tuba tugira ngo nitunarutsinda tuzasigare ari twebwe turi imbere twitwa Imana. Ukavuga turiya runaka ntiyatsinze kuko ntiyabashije kuba intwari nkanjye. Yewe ndi intwari, narwanye neza ndatsinda, none ndi umukristu, ndakomeye, ntabwo amasakaramentu uriya yarataye. Njyewe nzajya mu ijuru, we azajya mu muriro. Ngende mwiza, we ni mubi. Oya, ubwo ntabwo ari ubukristu, ntabwo twirwanirije. Nabivuga ngo wenda ibishuko bya sekibi byavuzwe mu Ibanje, ariko hari n'ibigeragezo, ibitotezo. Ibyo byose ntabwo duhamagarirwa kubitsindisha imbaraga zacu, ariko duhamagarirwa guhamagara kudutsindira no kumwumvira.
no kudafunga amatwi, no kudafunga amaso, no kudafunga umutima. Ibisigaye ni ubikora. Icyo dusaba ntabwo ari cyinshi. Aratera intambwe 99 kugira ngo twuzuze 100, akadusabira imwe yonyine, kandi nayo akagisaba akatubwira ko adufasha kuyitera. Naho navuga yuko ivanjiri twereka kwera imbuto icyo bivuga ntabwo ari ukurusha abandi kubintungana, ahubwo navuga nti ni ukumenya neza uwo dukesha ubutungane, uwo dukesha kwera imbuto. Ntabwo tubyikesha kuko twabyiratana. Nibwo ubutumwa rero nanaha abaje muri iyi forumu, ni uko bibuka ko ibyiza babonye babihawe ariko bakomeza bafungura umutima kuko wabahaye yarangije. None naho bagiye bazerere imbuto nziza abo bazasanga. Imana ntabwo yabatumye kugira ngo mwirebe mwenyine, mwakire mwenyine. Hari abatabashoboye kuza muri iyi forumu kubera ko nta bushobozi bari bafite, kubera ko nta gihe bari bafite, kubera ko nta n'umwanya babonye, kubera ko bari barwaye, bari bafite n'akazi n'ibindi byinshi. Abo rero nabo bakeneye ko mubashyira ku byiza mwasangiye hano. Ibyo byiza bya bindi Paul avuga ati harya n'iki ufite utahawe? N'iki? Ku mugani se n'iki dufite tutahawe? N'iki? N'ubu buzima dufite, kuba nicaye aho ngaha, kuba mpagarara aha ngaha, ushobora kuba iri jambo ry'Imana, ibyo byose ni impano, ntabwo ari ibyanjye. Ntacyo nihaye, ntacyo dufite tutahawe. Niba narahawe rero, reka nanjye ntange, aho kwikubiraho, aho kwirata, aho kwishyira ejuru, cyangwa se naho kwiheba ko ntahawe nk'undi. Reka ahubwo ndebe utanga, kuko aracyahari kandi aracyagira ubuntu. Nibyo twumvise ko arabiba atabara, arabiba adafite impungenge z'uko imbuto zizamushirana. Aracyazifite rero, kandi aracyatureba. Niba hari n'aho mbona ntarimo kwera imbuto nziza, reka mbimubwire. Noneho mubwire ni wowe wandemye, uranzi kurusha n'uko niyizi. None rero mpa kwera imbuto ukurikije uko ubishaka. Hari ubutumwa bwinshi mwahawe byinshi, ndavuga nti muzabazwa byinshi. Mwahawe ibyiza byinshi, muzabazwa gutanga ibyiza byinshi. Mwahawe ibyiza byinshi, muzabazwa n'Imana yabahaye, niba koko bizera nk'uko yabibahaye. Ntabwo mvuze ngo irabahaye ikabihorera. Ibyo yaguhaye irashaka ko unayibwira, ikagufasha gukomeza kubitanga neza n'ahandi, kubitwara neza mu mutima wawe. Iryo ni ijambo ry'Imana riduhumuriza uyu munsi, ko turi kumwe n'Imana igira ubuntu kandi bitugirira twese, kandi tuzi neza, izi neza aho tugwa n'aho tubyuka. Reka rero tuyizere, tuyiture, kandi tuyiture n'abandi, twumve n'abandi, tubakunde, tuyisabe igira umutima nk'uwayo, dukunde nk'uko ikunda, turebe abandi nk'uko ibareba. Nyagasani Yezu nabane namwe.